none se umuzimu si umuntu wapfuye tubanze tuvugane umbwire biriya bintu wankoresheje kuko bamaze kuntera amabuye ko Imana yampeshye Imana ngo inkarabye hari uwo banyoherereje ngiye kuko sinjya kubireba baramunyoherereza ngo arimo aravuga ngo Imana yamutumye kuza kuvuga ko inkarabye akaraba ngo yerayo naragiye nabyo mbishyira iki Imana ibi bintu bari kuvuga se ngi ubwanjye nabibwire ko ndi umuzimu mu bakirisitu umuzima aracyaho barimo baracyaha barimo barirukana umuzimu none mwuka wera we turi kumwe mu isi Yesu yadusigiye ndagira ngo nkwibarize ikibazo kimwe cyonyine uyu si umubiri nambaye biriya bintu wankoreye nibi cy'ubumindu uyu musazi ku Karubanda Yari nzamara imirimo wamaye ngo nsezere ku isi nigereriye mu ijuru nsangeyo wampfiriye turirimba n'indirimbo ya Mose n'iy'umwana w'intama. Yego mama sha twari turi ku cyiciro wenda cyo twavuze ko tuvuga ku biciro bigera kuri 4 cyitwa tusoje bitatu twari tugeze ku cyanyuma ari cyo ibitambo ikiganiro wakoze ku rugendo nabwo wavuzemo ko watambye abana bawe ndetse n'urugo rwawe abana baba byumva so twese twumve sikaba mungani umuntu ivugiye ko ari umuzimu akaba ageze n'aho atamba abana be n'urugo rwe amugana uyu muntu ni seriye watambye abana bawe gute? Abana banjye narabatambye ntago nareka kubisubiramo n'urugo rwanjye nararutambye n'iyi shene Mama Chance Official nayo narayitanze. Abareba bose bwo si watambiyemo? Oya nimbisobanura barumva icyo nshatse kuvuga. Ngiye se ntanga abantu narabaremye ntanga ibyanjye mu buremwa bw'uko Imana yandemye. Yego n'umusaruro uva kuri ngewe abantu ntibandeba ikindeba ku bantu yego n'ugukora icyo ngomba gukora kugira ngo bakomeze urugendo rujya mu ijuru. Tutaragera rero mu mwanya wo kugira ngo tuganire reka mbanze senge. Urakoze data uri mwiza uri w'igikundiro uri wo kubahwa uri w'igitinyiro ndetse uri ubudahangarwa bwacu n'uburinzi nubishimirwe Mana. Kristo mucunguzi wacu uzuye imbabazi nyinshi zitagira uko zingana wemeye kwambara umubiri ukaza kugira ngo wisanishe n'ikiremwa muntu wari uje gucungura misiyo yawe irangiye wahise wigendera udusigira umufasha mwuka wera sinareka kugushimira. Mwuka wera mufasha mwiza duhorana buri munsi Imana ikanzura ukagenda udufasha muri iyo myanzuro y'Imana ugendana natwe urarana natwe ubana natwe. Mwuka wera ndagushimiye mu bumana bw'umwuka utagaragara utambaye umubiri nka Kristo utambaye ubumana aho yicaye mu ijuru reba udufilime tw'ibibera mu isi ndagushimiye mwuka wera byose byanjye mwuka wera ndagushimiye. Kristo mucunguzi wanjye ndagushimiye Imana yanjye imwe rukumbi ndagushimiye butatu butagatifu mu bumana bumwe haleluya ndagushimiye. Aka kanya rero muri wa murimo kuri ya misiyo mwampaye y'icyo mwandemeye kuza gukora hano mu isi mpagaze muri uwo mwanya ndasaba protection y'amaraso ya Yesu protection y'umuriro wa mwuka wera ndasaba kugira ngo mwuka wera uzaba ari we wivugira kuko urabizi muri Kristo nge ntago ari nge uriho ahubwo Kristo mwuka wera urabizi ko ari uriho Kristo ntaba ari nge ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro nyakubahwa. Izina ryawe rihabwa icyubahiro izina ryawe rihabwa icyubahiro izina ryawe ryubahwe Kristo nagushimiraga muri ubu bwami bwa muntu amashimwe n'ayawe nisabira inzira ntambuka nyemerera imbabazi zawe zibe kuba kumenya n'abatarakumenya kuko imbabazi zawe zirahari nubwo isi yose iri muri nabambwe erega singe ni wowe bari kubamba wowe uri muri nge Kristo babarira abantu bawe girira imbabazi biremwa bitazi icyo bikora girira imbabazi abatazi ibyo bakora barahumye barareba ariko ntibabona
hanazitaya nokitayi binezire dayi. Uwiteka we, Uwiteka muri Kristo mu mbaraga za Mwuka Wera, girira abantu bawe imbabazi. Ngewe ndabatambukana muri iki kirere cya kabiri, aho umuntu wese agomba gushyirwaho ikimenyetso cy'amaraso kugira ngo atambuke. Ndatambukana abaje baje kwihana, abaje baje kwihana mu ndaya, abaje baje kwihana mu bajura, mu bicanyi, mu basambanyi, mu buryo butandukanye butari mu shusho ya kiraya, muri ibyo byaha bitandukanye. Ndatambukana Kristo umugeni wawe, ndamwemezaho ikimenyetso cyo kwezwa aricyo cy'amaraso yawe. Ngaho ndabazanye mu bwami bwawe mu kirere cya gatatu. Niwakire iyi ntama yazimiye, ijimijwe muri ubwo buryo nawe uzi burebure narondora ku bwa misiyo y'icyanzanye. Ngaho niwakire inama zawe kuri Mama Chance Official. Abana bawe nibakirwe, Mwuka Wera asanganira aba bana bawe, ubasanganize rwa rukundo rurimo affection ikwiriye buri wese bitewe naho yari yaratarariye. Urakoze, ndagushimiye. Nge ngarukiyeho mu isengesho, wowe utunihira ukatugerera ku Mana. Nugende ukomeze uvuga abadata, ukomeze mission, kuko wowe niwambaye uyu mubiri uri umwuka, ukomeze uwo murimo. Ngaho rero njyewe ngiye kuvuga, ahubwo urangururire muri nge. Ni mu izina ryawe Kristo senze nizeye, amina. Amen. Warumbajije ku kibazo cyo gutamba. Mbere yuko nkivuga ndabanza kwakira umuntu uje kuri Mama Chance Official bwa mbere. Hari abahageze ejo. Iyi shene imbaraga z'abarozi mu bwami bw'abarozi mu kibaya cyabo aho bakorera Satana bakurikiranira, bafite ukuntu ishene bari kuyirigitisha, ariko ntibyakunda kubera yuko ngewe ntago ndi mu bagomba kwiyanzuza muri YouTube. Ntago mpari, nakabaye wenda narabikoze iyo aba ari cyo cyanzanye, ariko rwose ndagira ngo mbatangarize yuko ishene batari buyibone. Barimo barayirigitisha, barimo barayishakisha, ariko ntimuri buyibone kuko mubo muhemba. Nago ngewe ndimo. Ngewe Uwiteka ampemba mu buryo bwanjye bunkwiriye kuri iyi mihanda mukorera hariyo YouTube. Ndagira ngo mbatangarize ntago mwambona kuko igitambo cyo namaze kugitanga. Rero abantu mukurikirana Mama Chance Official mwiyandikishe muri bwa buryo. Ni buhe buryo biyandikishamo? Yego, nugukanda subscribe ukaba uyifite. Kubera ko kuvuga ngo urajya kuyishakisha ngo cyangwa ngo uzaza Mama Chance aguhe ngo link, ngewe ntago nsharinga. Cyokoze bibaye ngombwa nkumva ngomba kubiguha wabinsabye ndabiguha, ariko umwuka yatanyemereye ntago bikunda. Cyokoza kuri stati yanjye aho ngaho ushobora kubihasanga, ariko ndagira ngo nkubwire ngo gusharinga buri muntu ku giti cye ngewe ntago byakunda. Rero wiyandikishe, kuko nutiyandikisha ushobora kuyibura, kuko abarozi bayihagurukiye. Uko mubona Mama Chance nahagurukiwe, niko na shene ya Mama Chance Official igitabo cy'ubuhanuzi cyamaze guhagurukirwa. Reka duhere tukire aho ngaho. Rero nakiriye umuntu wese uri kuri Mama Chance Official, Mwuka Wera yazanye mu buryo bwo kugira ngo agarukire Yesu. Nakiriye n'abari mu gakiza bashaka kujya babana nanjye kuri iyi shene kugira ngo turusheho kunguka muri uru rugendo. Ikindi nawe ndakwakiriye kuri Mama Chance Official. Murakoze cyane. Kandi nanjye ndiyakiriye mu izina rya Yesu. Yego, turomota wenda reka tubwiza abantu kuri twebwe tukora ibintu biri official. Iki kiganiro tugikoze bukeye bwaho bw'icyo mwaraye mubonye, kuko ibyuma byaraye bidutengushe gusa nko bwijemo, kamera zidushirana mu muriro, ariko turavuga reka dusubukurira aho twari tugeze ku bijyanye n'ibitambo. Mutagira ngo rero wenda twigize nk'aho tukomereje, ariko tubikoze bukeye. Yego. Njye ntabwo njyambeshya cyangwa ntwike, ukunda n'ukuri. Yego. Mama Chance, reka duhere kuri Chano tutarabyibagirwa. Chano wayitambye gute? Chano uburyo nayitambyemo nuko itagomba kuza mu mashene agomba guhembwa na YouTube. Twaka ibyo twita monetization, tukaka AdSense, tukajya guza na banke. We ntabyo wigeze ukora? Oya. Kandi wujuje buri kimwe. Nyine urabyumva nawe, umuntu uhageze ahita nabibona, ariko ntago byakunda. Hari abazi kuyora.
none se ubwo ntatambye ari amafaranga ya YouTube urabona kuri iyi mihanda iki kibaya Satani yafashe ariho nitwa ririya zina urabona napfa kumutambukana ngomba kumutambukana igitambo cyo kwigomwa yego kuko nyine nkuko njya mbivuga ko akamaro k'umuhanuzi ari ako ngako nyine ibyo ngiye nemeye guhomba bikazamo umugeni wa Kristo kugira ngo urugendo turukomeze. None se ntabwo ushobora kugira kubyemera ukayimonetiza ukagihemba bwa amafaranga ukayafashisha abantu? Oya, ubwo ntibyaba igitambo. Oya, ngewe muri iyi si no muri ubu buzima ntago nduwanjye ngo nigenge. Imana yakuyoboye guri. Yego, ubwo wenda igihe kigeze ntago izakomeza kwitwa iyanjye, izavaho izina ryanjye Mama Chance Official ijye ku izina ry'uzabuhembwa, ariko kuri Mama Chance Official yego bitewe n'icyo nje gusenya kuri izi mbuga nkoranyambaga aricyo cyatumye izina umuhanuzi rijyaho igitutsi, ari nayo mpamvu n'abahanuzi bagiye kuza yego bambaye ikinyoma nk'uko mu isi ya gihanuzi hari igisura cyambitswe abahanuzi nje kumera nk'aho nje gushyira hanze. Rero ntago byashoboka ko ibi bintu byajya hanze nabanje kwigomwa iby'abandi bakira, kuko izi mbuga nkoranyambaga zaguyeho abahanuzi umurundo kubera aya mafaranga ya YouTube barashize mu kibaya imirambira ryamye Mwuka Wera arimo ararira. Yego, rero ntago iyi mirambo yahabwa ubuzima, ntago iyi mirambo yakongera kugarukwamo n'umwuka hatabayeho kwirengagiza ibyatumye bagwa. Nukuvuga ngo nigomwe ibyatumye bagira bate bashira. Noneho muri uko kubyigomwa ndabyirengagiza. Urumva ndamutse nyakiriye ayo mafaranga nkayashyira abatishoboye n'ubundi naba nayakiriye, kuko ibyo bigiye mu batishoboye byavuye kuri Mama Chance. Bishatse kuvuga iki rero? Abo batishoboye mu muhamagaro wa Mama Chance mfite umurongo ngenderwaho w'uburyo bakira ibyo by'abatishoboye. Icyambere mu rusengero rwo mu rubavu rwa Yesu mbere y'umushumba warwo yego twebwe umurimo wa mbere dushyira inyuma urumva ni ukutirengagiza abatishoboye. Umurimo wa mbere dushyira imbere ni ukuba hafi y'abatishoboye, kubera ko mu nsengero nyinshi ntago igiseke cy'abatishoboye kikihaba. Rero nge nahawe mission yo gufungura urwo rusengero kugira ngo urwo rusengero kiriya giseke cy'abatishoboye gihabwe iki agaciro. Urumva ko abatishoboye mu muhamagaro wa Mama Chance nta kibazo na kimwe gihari. Mama Chance wenda cyo kirasobanutse uburyo yatamzemo channel tugize ngo tutabirengaho ngo tubanze ibindi. Nukwirengagiza ibihembo bya YouTube. Nukwirengagiza ibihembo bya YouTube. Kandi kubyirengagiza icyo gitambo nagitambiye bene wacu kubw'izina ry'igitutsi riri kubahanuzi. Yego. Yes, ugize ucyati abana banje nabo burya nabarabatambye. Uburyo rero natambyemo abana banje sinzi niba narabivuzeho, ibitambo biboneka mu birere bitatu nkuko njya mbivuga. Hari ikirere cy'ubwami bwa muntu, hari n'ikirere cy'ubwami satanike n'ikirere cy'ubwami bw'Imana. Isi rero irahumye, isi irareba ariko ntibona. Nta muntu mvuze isi. Bishatse kuvuga ngo iyo abantu bumvisha ibitambo bahita bumva ibitambo byo mu bwami bw'ikirere cya kabiri. Kandi mu kirere cy'ubwami bwa gatatu aribwo bwami bw'Imana hari igitambo naho kiriyo aricyo Kristo. Hari n'ikindi gitambo gikunda kuboneka muri buriya bwami, Imana ikareba umuntu udafite umumaro hano ku isi ikamutanga mu cyimbo cy'ufite umumaro akagenda, wowe ufite umumaro ugakomeza. Ari byo ndavanga izatanga ingabo nyinshi. Urakoze. Burya hari uwe yemera kugenda udafitiye Imana umumaro ikamugira igitambo ikemera ikamutanga. Ariko ikintu tuzakivugaho, uwo muntu ugiye utyo abona ijuru ari Imana imwitambiye. Uyu muntu ijuru turitandukanye n'iherezo ryo gupfa tuzabivugaho.
hari urugendo rw'iherezo ryo gupfa, hari n'ijuru. Kuko hari n'abantu bezwa ku iherezo ry'urugendo, hari n'abezwa bakiri muri ubu buzima, hari n'abezwa bataraza muri ubu buzima, bakiri mu bitekerezo by'Imana. Rero iyi myezereze y'Imana ntago twayihuriza hano. Imana ishaka kwitangira ubugingo, ahubwo ndagira ngo mbwire abantu bo kuri Mama Chance Official, ikintu cya mbere kiguhesha ubugingo aho waba uherereye hose kino gihe turimo se, cyangwa aho waba ugeze, aho igihe kikubarurira, ikintu cya mbere gitanga ubugingo ni ukuba ufitanye isano n'Imana. Imana ishobora kugukura mu ndaya, yego, ikaguha ubugingo kubera ko ibona ko mufitanye isano. Cya gisambo ku musaraba cyahise birangirira. Yego, rero hari ukuntu abantu bavuga ubugingo bakagira ngo ubugingo ni kuri twirirwa duhimbaza Imana mu rusengero, cyangwa se bakagira ngo ubugingo ni ukumenyekana ko uri umuhanuzi cyangwa uri apotre runaka. No, biriya ni ibintu by'imirimo yo kwisi bifite icyo bibyara bitewe n'intego wowe ufite cyangwa n'intego y'uwukorera afite. Ariko ubugingo nyirizina, ubugingo bubitse mu isano ufitanye n'iki? N'Imana. Ubu aka kanya hari umuntu tubona mu byaha, ariko uyu muntu turi kubona mu byaha afitanye isano n'Imana. Uyu rero niwe muragwa w'iki? W'ubugingo. Mu bumana ishobora kumweza abura isaha imwe ngo apfe, ishobora kumweza akiri muri ubu buzima, ishobora no kumweza mu iremwa rye, akaremwa atunganye, akazarenda apfa atunganye. Rero cyane cyane uko kweza kuboneka mu iremwa ry'Imana, niba abana bakurwamo inda, kweza kw'Imana mu iremwa niba abana bapfa ari impinja, kweza kw'Imana mu irema kuragenda kukagera muri gahunda yo gukenyuka. Rero n'abariya bakenyuka, bariya abantu babitsemo naho kweza kw'Imana. Kweza kw'Imana rero ariko kubitsa ubugingo buboneka mu kibatsi cy'urukundo nyarwo, apana izi nkundo tubeshya. Aho niho ubugingo bugize gute? Bubitse. Yego, wari urimo urasobanura ku bitambo uvuga ko ari nabi Imana yemera gutamba mwanya wundi w'umunyamumaro. Wari ukiri ku bana, abana banjye byo rwose nabatanzemo igitambo. Uhereye ku mwana wa mbere ukageza ku wavutse ubu n'abandi bazavuka. Agifite bangaho? Oya, ubu ntabwo nshaka kubatangaza kuko njye ndi nyina w'amahanga. Njyewe narabyaye n'ubu nzabyara, Mana yanjye. Ugeje muri bangahe? Ariko se urabashakira iki? Ubu tuvugana sibyo, ubuzima bwanjye buri prive. Itangazamakuru riri guhiga ubuzima bwanjye hasi no hejuru, maze ibigoryi yego birimo birarya amafaranga ngo bigambanire Mama Chance. Kubera kubura ubuzima bwanjye barimo barahimba ibinyoma. Yego, bantu bo kuri Mama Chance Official, wirinde kumva utuntu bagiye bacagagura. Yego, utwo tuntu ntitukuyobye, ahubwo aho ubona Mama Chance ugenda utangirane nawe usozanye nawe, uri bumenye icyatumye akora icyo kiganiro. Ikindi cya kabiri, umuntu uri bwumva ari gusebya Mama Chance, witonde gutera ibuye, kuko uwo bita Stefano bamuteye amabuye araramye ari kureba hehe? Mu ijuru. Iri buye uri gutera ritazakugarukira, kuko icyo ubibye hano mu isi nicyo ugira gute? Sarura. Rero ndagira ngo mbwire abantu bari kuri Mama Chance Official, wo kwita cyane ku biri kuvugwa, ahubwo wite kuri mission izanye nde? Mama Chance. Kuko ikuzimu bampagurukiye ku rwego rukomeye, kugera ku rwego rw'uko mu muhanda batatse ahantu hose nyura, bamaze kumenya ko icyerekezo cyanjye mu gukorera Imana barimera neza. Mu muhanda abadayimoni bari gutegatega, noneho barenze kunyita umuzimu, barimo baranyita umudayimoni mugenzi wabo. Banyuze mu shusho yabo bita amajini, kubera ko bazi ko muri uyu murongo ndimo n'abasilamu bari gukizwa. Kubera ko bari kubona ko hari abasilamu ngiye kubatwara, banteze n'amajini. Ubu mu muhanda ndi guhura n'amajini, noneho babona mbacitse bakanyita ijini. Mu muhanda ndimo ndahura n'abadayimoni, babona mbacitse bakanyita iki? Umudayimoni. Noneho bari gutega imyuka y'abantu bapfuye, yego, ibyo bita abazimu, kubera ko bazi ko n'ubundi ntariho mu isi y'ubwami satanike ndi umuzimu, bakahita bavuga ati yewe uko yakabivuze koko ni umuzimu mugenzi wacu. Imikorere yose ya gishitani natatswe bikomeye. Rero niyo mpamvu ubuhereye umunsi wa none nambaye rouge mu itangazamakuru. Munyihanganire, ntago ubuzima bwanjye bugomba kuza mu itangazamakuru, nibyo nivugiraga. Yego, ubu byashyizweho icyo bita code.
ntago byemewe Mm. ntago ari ukubasuzugura Yego. ahubwo naho ngeze nyine niho igihe kibaye kinshyize kandi sinanabikunda ko ubuzima bwanjye buza mu muhamagaro Yego. nahamagawe Mm. yego rero tukiri kuri abo bana Yego. uburyo natanze aba bana Mhm. ngewe mama Chance Mm. bana ikimara kunsobanurira uwo ndiwe Yego. ikambwira ati wowe uri umukozi wanjye Mm. hari itotezwa nari ndimo rirwanya uburyo ndi gukoreramo Imana Mm. muri iryo toteza uwantotezaga Mm. Yesu ntaranyiyereka ngo Yego. mubone amaso ku maso Mm. yahise asanga uwo muntu aramubwira ati uriya Mhm. ni umugeni wanjye Mm. icyo gihe niho nahise ntangira gutanga urugo rwanjye Mm. urugo rwanjye ndarutanga ubu ndahera ku rugo kuko Yego. urugo nirwo rurimo abana uburyo natanzemo urugo rero Yego. ntago ngewe uko umugore agomba kubaho mu rugo tuzabivuga aha kuri mama Chance Official Yego. kugira ngo muri urwo rugo wemerwe nk'umugore ijuru ryemera Yego. nasangaga ayo mahame ntayarimo Mhm. ariyo mpamvu nakunze kuvuga abantu twakunze kubana mu bihe byo gusenga naravuze ngo Imana iza kumbwira yuko Mm. izankoresha muri ubu buryo inkoreshamo njye nago nari gushaka nari kuba nk'umubikira Yego. yego Aha. cyangwa se nkaba umumonaki njya Yego. mbyumva mu bakatolike Ah. ariko yampishe yego Ah. uwo nzaba we kugeza aho ngaho natanze urugo rwanjye Yego. urwo rugo iyo mvuze kurutanga ntago narutanze ikuzimu aho batamba urabona ko navuze ku bitambo mpereye ukuntu Imana yaduhaye Kristo Yego. hari n'abantu yemera gutanga yego Yego. kuko ntacyo bamaze bakagenda mu cyimbo Cy'abanyamumaro. cy'abanyamumaro Mm. noneho tugeze mu bwami satanike ho batanga ibitambo by'urwango Imana yatanze igitambo Kristo kubw'urukundo rwayo Yego. abona bibatanga kubw'urukundo rw'abafite umumaro ku isi kuko bo ntacyo bayimariye ntago bari mu rukundo rwayo Yego. noneho rero kwa Satani Aha. kw'ibitambo bitangwayo Yego. ni ibitambo by'ubugome Okay. ibitambo by'ubugome kuko na Satani ni iki Ni ni umugome. umugome Mm. aho rero ntaho mpuriye na Satani nta gitambo cyanjye azabona Yego. nta n'icyo azigera abona kuko ntago ndi mu ibarura rye Mm. ntago nzigera mboneka mu ibarura rye Yego. niyo mpamvu mu bwami bwe Mm. nitwa umuzimu Yego. kuko ntambona mu buryo bufatika Yego. ntambona mu buryo bwambaye umubiri Aha. kuko aho anshakishiriza hose Ntakubona. asanga ndi mu bapfuye mu cyaha Yego. ubundi umukristo nyawe Aha. apfa mu cyaha Yego. we rero iyo mbonye mu bazima bariho hariya Yego. hari abantu bazima kwa Satani Mm. abo bazima ntago Yego. mbona ahubwo mbona mu bazimu nk'uko umuzimu tumuzi ko umuzimu ni umwuka w'umuntu wagize gute wapfuye Wapfuye. bishatse kuvuga ngo rero nta Yego. bitambo byanjye yabona Ah. kuko mu bwami bwe ntago ndiho Yego. ubundi ibitambo bitangirwa abantu bazima Bazima. okay twageze rero mu bwami bwa muntu aho ibitambo rwose ndabitanga Yego. abana banjye nabatanzeho ibitambo navuze ku rugo ukuntu urugo narutanze Yego. ntago rumbona nk'uko Rwakakubonye. rwakambonye tayari icyo nicyo gitambo natanze Yego. noneho turenge no kutambona uko rwambonye rwambuze rumbuze kuko ubu ngewe mama Chance yego Yego. mu buzima baka kanya mpagazemo Aha. ubu wondiwe Yego. nababwiye ko ndi umugeni Yego. umugeni rero agira uko abaho Ah. umugeni agira uko agenda Yego. ibyo byingo Mm. urumva Mhm. ibyo byingo Yego. ngewe nemeye gutanga urugo rwanjye kugira ngo hagire ingo zigira zite zirokoka Yego. abana banjye rero nabatanze gute Mhm. abana banjye ubuzima bakambonyemo nka mama wabo Yego. ngo babufiringe Yego. dukine Yego. duseke Mm. mbaheke Mm. turyamane dusohokane Ah. mbahahire mbagaburire nanjye mbiteho nk'umubyeyi Yego. ntago bambona Kubw'umurimo w'Imana. kubw'umurimo w'Imana Mhm. abana banjye Mm. yego Ndakumva. affection yanjye ya kibyeyi Yego. niba bakayibonye 100%, bayibona 10%. Ayiwe. bishatse kuvuga ngo urumva ko bari muri esheke Ngo ntibabirenganiyemo. cyangwa se bakayibona 20%. Yego. ariko hari ijambo ryahanuwe ngo nimusiga Yego. mukankurikira Yego. nanjye nzaza nivange mu byanyu Yego. ubabonye Mhm. ugize amahirwe yo kubabona ntaho bataniye n'abana bari kumwe na ba mama wabo Yego. nkunda kubabwira ngo bana banjye Aha. nimuhumure Imana ni papa
yego Yesu ni mama, Mm. umwuka wera ni umukozi. Mm. Abana banjye rero ntacyo babuze. ngo ni n'abahanga niyo makuru Urumva abana banjye Imana ibabera papa, ikabaha affection ya mfite. ngo ni papa. abahanga cyane Ni abahanga nyine. Nese ubwo njyewe nagira abana babaswa. ngo ni wa mbere niyo makuru mfite. Ku bigo byabo babatuma mama wabo, baba bashaka kumenya mama, Eh. ariko ntibashobora kumenya. N'abamenye nabo igihe kirageze ko banyoberwa, kuko aho bari kundeba uko wabaye ndi umuzimu. umuzimu. Tukiri aho rero, yego narimo mbabwira uko natanze abana. Yeah. Urumva ko abana banjye ubuzima bwanjye nka mama uriho wambaye umubiri, Yego. bambona nk'10% Mm. cyangwa se Imana yaba yampaye akaruko bakambona nka 20%, Yego. cyangwa se bakambona nka 30%, ariko ni ukuri bari muri esheke yuko bakamboye. Yego. Iyi esheke rero Mhm. nanadayi enekitayi zotayi, ndakumva Yesu, ijuru rirahaguruka Mhm. rikaza, Imana ikaba papa, Yesu akaza akaba nanayi mama. Haleluya. Mwuka wera akaba umukozi wabo. Urumva ko abana banjye nta kibazo bagize gute bafite. Yego. Ubabonye wavuga ati mbega abana bitaweho. Ni abana ubona ko nta kibazo bafite. Ah. Nepo ko wageze iwanjye, hari ikibazo abana banjye bafite, babayeho neza. Urumva babayeho neza. Uzabanyereke. Urumva abababonye barababonye, kandi igihe kirageze. ubu nyuma yaho wapi? Urumva Eh. oya, hari igihe wenda bashobora kuzababona. Nzagusura. Urumva Mana yo mu ijuru. Rero Yego, tukiri yego. aho ngaho Ah. mu bubasha mpabwa n'Imana ishobora byose, ntago Yego. mbihakana. Mm. Abana banjye narabatanze, Yego. kuko n'ubu tuvugana Mm. umwana wanjye yampamagaye arambwira ngo ma Yego. ndagukumbuye. Mbese Ndamubwira nti mwana wanjye Yego. mwiza nkunda. Mm. Yego. Mm. Muri uwo mwanya wankumbuyemo, Mm. Yesu naza guha affection. Yego. Ubu ntegereje ko ari bumbwire ati ma uzi affection nabonye, Mm. kuko uko babaho nabo hano mu isi Yego. ni uburyo butangaje. Yego. Satani atapfa kugira gute Kubona. kumenyera. Yego. Yego, mbese dusa turimo turagana ku musozo. Mm. Iko kino gice nicyo cyari gisigaye kugira ngo dusobanure ku byavuzwe byose. Ubwo bivuge ngo basobanukirwe, ntago watanze abana kubwo kubica cyangwa kubwo bya bitambo bajyana ikozemo, Bameze neza ni cyane. kubatamba mu buryo bw'umuhamagaro, ari bwo bwabundikira no gupfa kwawe. Yego, no gupfa kwawe niko kuni Pawulo yavuze ngo ndiho ariko sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uri muri njye. Wapfuye ku byaha, ubaho ku bwa Kristo, Satani akakubona nk'umuzimu, ukagaragara nk'umuzimu. Kandi aravuze ngo nuzuka, ngo urazazuka ngo ube muzima, arya ngo Oya, uzavuka. nzavuka kuko ubu ngubu tuvugana Mm. mu ijuru namanutseyo. Yego. Namanutseyo ku itariki 15. Mhm. Papa wanjye ubu yamaze gutera inda mama. Ubu maze iminsi 3 mu nda ya mama. Maze iminsi 3 mu nda ya mama. Ibi ngibi nyine bibacange nkuko nanjye byagize. Ubu uri mu nda y'umubyeyi. Ku itariki 15 umunsi mvuga ko ndi umuzimu. Yego. Naratashye, mu gutaha mbwira Imana nturakankotse. Ubu mpereje isi yose ko ndi umuzimu. Ni njyewe iyo uza kunteguza yuko ndi buvuge ririya jambo. Ni nago nari kujya kuri kamera washaka ukanyica. Ni naho nari kujya, ariko wantunguye nyine ndasara. Biriya bisazi wanshajije. Nje kukubaza impamvu wampinduye umusazi, kuko nanjye nirebye koko ndabona nasaze. Ntitubwizanye ukuri mwuka wera. Ni kuko Yesu yisubiriye mu ijuru, ubu arimo arareba agakino. Baricaranye n'Imana ari kudutegura aho tuzajya. Tuvugane mwuka wera. Uyu si umubiri nambaye. None se umuzimu si umuntu wapfuye. Tubanze tuvugane, umbwire biriya bintu wankoresheje, kuko bamaze kuntera amabuye ko Imana yampeshye. Imana ngo inkarabye, hari uwo banyoherereje, ngiye kuko sinjya kubireba. Baramunyoherereza ngo arimo aravuga ngo Imana yamutumye kuza kuvuga ko inkarabye akaraba ngo yerayo. Naragiye nabyo mbishyira iki Imana. Ibi bintu bari kuvuga se njye ubwanjye nabibwire ko ndi umuzimu mu bakirisitu, umuzimu aracyaho. Barimo baracyaha, barimo barirukana umuzimu. None mwuka wera we turi kumwe mu isi Yesu yadusigiye. Ndagira ngo nkwibarize ikibazo kimwe cyonyine. Uyu si umubiri nambaye. Biriya bintu wankoreye nibi. Cyubu mpinduye umusazi ku Karubanda. Arambwira ngo ahubwo itegure mu ijuru, bamaze kwanzura yuko bagiye kukohereza muri papa wawe, agatera inda mama wawe, ubundi kugira ngo amezi 9 uzahita uvuka. W'umubiri, ubu ababyeyi mu mubiri nyine. Aba babyeyi usanga bajya kubyara bwa kabiri. Bagiye kumbyara. Tuzabiganira icyo gihe rero nahise ntanga ubutumwa bwihuse kuwitwa papa ko agomba kwihutira gutera nde maminda. Ubirimo. Mu rukerera rwa 12:00. Yego, bagombaga gukora ya gahunda
kandi ni abantu beza bazi umwuka uri muri njye. Yego, Warabyumvise. basobanukiwe umwuka uri muri njye icyo ushatse kuvuga. Ubu mama arantwite maze iminsi 3 mu nda ye, papa yateye inda, ubu bari mu rukundo kubera ko umuhanuzi yabagezemo, kandi ntago nshobora kumuzana muri iki kibuga satanika aho ndi kwitwa. None si ikibazo ubwo nujya kuvuka ubwo harabura amezi 8 n'iminsi 27 nujya kuvuka wowe twabonaga uzajya he, bizagenda bite? None si ubwo mama niba ntwite papa akaba yaramuteye inda, papa na mama bakaba bazi ko bantwite, urumva bo nibo bari kubitegura njye ntibindeba, njyewe ndi mu nda ubu sindiho. Rero hano kuri Mama Chance Official, yego, abantu babanye na Mama Chance baziranye, ibi barabyumva. Yego, abatabisobanukiwe mutegereze igihe cyo kubisobanukirwa, muzagira gute? Muzabisobanukirwa. Ndagira ngo mpumurize abantu bari kuri Mama Chance Official, baba diaspora, unadusengera turaba dusoje nge singaruka. Baba diaspora ntago ugaruka. Yego, hari gahunda ikuzimu bafite y'ibintu byagiye bikorerwa kuri iyi mihanda byo kurya aba diaspora mu kirere cy'abahanuzi. Rero muntu uri kuri Mama Chance Official, ikuzimu bahise bagaba igitero cyo gufata ayo mabi yakozwe, baraza babingerekaho mu buryo bwo kuncecekesha no kumfukirana, kuko bazi ko ibintu bagiye bakoresha abahanuzi. Mama Chance nje gutanga ukuri, ubu kuri kurwana n'ikinyoma, ariyo mpamvu mwabonye nandika ngo intambara y'ukuri n'ikinyoma. Rero biriya bintu muri bwumve bari kuvuga kuri Mama Chance ni ibintu byakorewe muri ubu bwami satanike bwamaze gufata kino kibaya cya YouTube. Bimaze kuhakorerwa, bamaze kubona ko Mama Chance naje ndi uwundi muntu, niyo mpamvu bari gufata mabi yose bakayandundaho. Ba diaspora abanyarwanda turi kumwe mu gihugu cy'u Rwanda, muri Afrika naho muherereye, twarabanye kuri telefone nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ukuntu abigishwa ngo babajije Yesu ngo abawe tuzababwirwa n'iki. Barangije Yesu arababwira ngo tuzababwirwa n'imbuto bera. Imibanire yanjye namwe turaziranye, uko twabanye turaziranye, muri kuderanja mwabakozi b'Imana mwe. Imibanire yanjye namwe turaziranye, twarabanye kuri telefone, twarabanye mu buryo bw'imivuganire, twarabanye mu buryo bw'imikorere. Umuntu wabuzi ko ngewe Mama Chance yarambitse amafaranga mu ntoki zanjye cyangwa se akafohereza amafaranga kuri telefone yanjye, uwo mu diaspora ndamukeneye, uwo munyarwanda ndamukeneye, uwo muntu uri muri Afrika, yego, hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndamukeneye, ngwino duhurire kuri kamera. Kandi numbeshyera igitangaza kizagukorekeraho, uzakorwa n'isoni, kuko wowe sinzakwihanganira mu bintu binzanye kuri izi mbuga nkoranyambaga, muri iki kibaya cya YouTube, aho abantu zibashiriye mu bihembo bya YouTube, aho abantu zibashiriye mu bihembo bibarindagije ku bwa views, aho abantu zibashiriye mu bufaranga mugenda mubaha babisa bakomeye. Mama Chance nje gushyira ukuri ahagaragara, niyo mpamvu bari kunyipostingaho bakambara ishusho yanjye, barangiza bagahimbahimba ibinyoma. Ariko mwebwe twahamagaranye, mwebwe twakoranye umurimo w'Imana, mwebwe twagendanye, ukuri murakuzi. Nubwo muri mu gihe cyo kwihisha, kubera ko ndi mu gihe cy'uko nuzi Mama Chance yihisha kugira ngo adaseba nk'uko Satani arimo arantaranga. Ndagira ngo rero nkubwire wowe turi kumwe kuri Mama Chance Official, wowe uri murajya mu ijuru, wirinde gukurikirana turiya tuntu bakatamo two kugira ngo bayobye intore z'Imana. Ahubwo ndagira ngo nkubwire ngo biriya subu byadutse gusa, ibyo bintu byatangiriye muri Bibiliya. Umuntu akagenda agafata akantu k'akarongo kamwe muri Bibiliya atabanje ngo asome igice cyose, akagenda akakayobesha intore z'Imana. Ariko umugenzi ujya mu ijuru ntago ajya asoma Bibiliya ngo asoma agace gusa, ahubwo aragenda agasoma igice cyose, ntagasoma akarongo kamwe, aragenda agasoma igice cyose. Rero no muri Mama Chance Official mu gitabo cy'ubuhanuzi, ntugende ngo usome akarongo kamwe mu gitabo cy'ubuhanuzi bwa Mama Chance Official, ahubwo ndagira ngo nkubwire ugende usoma igice cyose cy'ibyo navuze, urakuramo impamba y'urugendo. Mwami Imana rero Nyiringabo,
wowe urebera hose icyarimwe, wowe witegereza ukamenya ibikwiriye. Ibi byose urimo urabireba. Ikintu ngusabye Mwuka Wera w'Imana, nyemerera mu burenganzira, mu mabwiriza duhabwa na Mwuka Wera mu gihugu cyo mu ijuru, nuza ukora umurimo kugira ngo umugeni wa Kristo arusheho kurimbishwa. Urakoze Mwuka Wera kuje kwikorera umurimo, urakoze Mwuka Wera kuje kwikorera akazi, kandi uje kweza umugeni. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro Mwuka Wera, izina ryawe nirihabwe icyubahiro Kristo, izina ryawe nirihabwe icyubahiro Mwami Imana, mu butatu butagatifu Imana imwe, izina ryawe Kristo nirihabwe icyubahiro. Amina.